Big Four ni ya Premier League. Yoso wapira ngo Big Four ya Rwanda Premier League. Wambiangi mazichi. Wambiangi mazichi. Mbubesu mgo, au kujira ngubu wakane wa shoburu kabu wanyo. Uyananone, ushwara kutabuta wanyo ma. Hakumanye kama chipeo senose. Warumba tubwiye yuko Big Four yo mu Rwanda nta kibiso bana. None se rekanze nkubaze. Ari wabaye waje muri yo Big Four akazana ku mwanya wa 10 bahabwa iki? Ahuko tumenye ngo. Oya ndi gukubaza bahembwe iki? Bahembwe iki? Ari wabaye wa 4 akaza muri Big Four. No bayi wa 8 cyangwa ko bwa 10. Hari bihembo ze babaha mu Rwanda. Ariko mu Rwanda waje muri Big Four hari ibintu hari ibintu bahabwa. Akaba afite qualification ku munyamuri Champions League. Urumva? Yego. None se wambira ngo waje muri Big Four y'u Rwanda icyahabwa ni iki? Amafaranga za amafaranga ubwo se champion Rwanda se nta amafaranga bahemba amakipe angahe se champion asa ahubwo utwara champion ahabwa miliyoni zingahe? Yes, reka nanone tubasuze twishimira yuko mumeze neza cyane, twizera yuko weekend ikomeje kugenda ibamerera neza cyane. Reka nizere ko rero aho muri hose wowe uri kutwumva, uri ahangaha mu Rwanda, uri ahangaha i Musanze, Amajyepfo, Amajyaruguru, umujyi wa Kigali, mwese reka nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza cyane kandi ko mwamudukurikiye gatanu kuri Kagenzi ka. Nanone rero kuri mikoro ya mbere ni Nebuzo Hagenimana Elisa kuri iyi mikoro ya mbere, sindi njyenyine, ndi kumwe na Eme Update. Yes, ndi kumwe na Eme Update kabisa, ntago turaza kuba turi twenyine, turakira n'undi muvandimwe kabisa ukiri inyuma mu bikari, nimujye kure nyaboneka. Yes, uti rero ni ikihe kituzinduye muri aya masaha muri iyi minota kabisa, nta kindi ni sport update nk'ibisanzwe kabisa, muri kumwe na Hagenimana Elisa Jane Buzo. Tugiye kugaruka kuri shampiyona y'u Rwanda, Rwanda championing. Ndese kandi turaza kuba dukomoza kuri shampiyona y'Abongereza igenda iragenda ikomeza, hamwe n'andi mashampiyona agiye atandukanye mu makipe y'ibihugu muri nationali. Turaza kugaruka ku ikipe y'igihugu Amavubi ku buryo yagendaga ibura tike yerekeza mu gikombe cy'Afurika, ndetse kandi saho gusa turakomoza kuri ekipe ya Tanzania, bishoboka ko igomba kuba iterwa mpaga ikavanwa muri aya marushanwa, hamwe n'ibindi byose rero, hamwe n'ibindi byinshi mu mikino bigiye bitandukanye. Ndaje mbavire imuzi ni muzingo kabisa. Eme Update, ibintu ngo muri shampiyona y'u Rwanda bihagaze gute kugeza kuri iyi saha? Kugeza kuri iyi saha rero ndaza kubabwira ko ikipe ya Lyon cyangwa se Rayon Sports bakunze kwita Murera y'i Nyanza, ndaza kubabwira ko mu mikino itandatu imaze gukina hose ihagaze neza cyane. Rero mukanya wari uri kuvuga ko hari mugenzi wacu ukiriyo umubikari, ariko rero ngikubwira kuri Murera ndaza kukubwira ko imeze neza cyane. Ariko rero ndahita mva mu Rwanda mfite nigira hariya ku mugabane w'Ubwongereza, ariko rero reka tuvuge kuri iyo Murera. Yes kabisa, nuko nguko biba bimeze ubwo ngubwo nk'uko twabibabwiye, turi bwa butatu buziranenge kabisa muri sport update. Nk'uko nababwiye ni Nebuzo mugiye kubana, ariko kuri mikoro ya gatatu nanone turi kumwe na Sila Maposa kabisa, Sila Makosa. Tugiye kugenda dufatanya kugenda tubagezaho imwe mu mikino, tugenda tubahereza rezilita zose uko zimeze, tuhereye ahangaha mu Rwanda. Turahera kuri shampiyona y'u Rwanda ahangaha yagombaga yagiye ikomeza, ndetse kandi turaza gukomoza kuri shampiyona y'icyiciro cya gatatu, ndetse kandi muri shampiyona y'u Rwanda uyu munsi hari imikino itandukanye yagendaga iba. Ikipe ya Musanze FC irimo ikabisa igomba kuba iri kucyakirana n'ikipe y'Urubambye ngwe, nta yindi ni ikipe ya Gasogi United. Kugeza kuri uyu munota rero akaba ari igitego kimwe kuri kimwe hagati y'ikipe ya Musanze FC ndetse n'ikipe ya Gasogi United. Hanyuma Sila Maposa muri shampiyona y'u Rwanda ni byinshi birimo, hanyuma tuvire imuzi n'umuzingo utubwire by'umwihariko ugaruke ku mukino ugomba kuza Rayon Sports ku munsi iwejo, ndetse n'ikipe bihora bahanganye ikipe ya APR FC nayo igomba gukina na Muhazi muri iri joro ku isaha y'isaa 10:00.
byose hamwe n'ibindi muri championnat y'u Rwanda uti ibimeze bite Sir Amaposa Yes, so your championnat y'u Rwanda rwose ubona ko ibintu bikomeje kugenda navuga bihinduka urebye nk'umukino ukomeye twavuga uzahuza Gorilla FC y'umugabo bita rwose Haji Mudaheranwa hari Nyanza akabazwe nk'umure ukomeye cyane akubona ko benshi bajya bavuga turabona iyi Gorilla ni Academy Kariyo ni ikipe ya kabiri ya Rayo ariko mu byukuri nitwirengagiza yuko ubwo iyi kipe yigeze kubuza Rayo igikombe ubwo yatsindaga Rayo ibitego bitatu kuri bibiri ibi rero bikaba byatumye iyi kipe ya Rayo nayo itegura mu buryo bukomeye cyane tunababwira ko ariyo match ya mbere bagiye gukina bafite uyo buyobozi bushya uyobowe no bita Tadeo muri rusange ubona uko wo bita muvunyi rwose navuga ari muri board navuga niyo ugaragiye board cyangwa se uyikuriye ubona ko iyi Rayo iri Rayo imaze imikino igera muri 6 idatsindwa itinjizwa n'igitego itsinda rwose ikora win muri match 8 rwose ubona ko batsinze 6 ebyi barazinganya ubwo banganyije n'abagaju ndetse banganya na ni ikipe y'urubavu rwose iyo ikipe bita Marine oya Marine ni Marine banganyije ubusa ku busa itenso yakubiswe kimwe ku busa icyo umusore bita Fonganye so ubona ko rero no muri Rayon ukabona ko bavuga ko ari byiza kuba obita safe obita kamba na roho rwose mukasere navuga emblematique cyangwa se international ubona ko rwose ubona ko ari mukasere twavuga ko ari wa mbere mu Rwanda nubwo twabonye ko muri Rayon atagiye abanzamo bitewe no bita majari wa rwose uyu murundi ufite na mamo ko muri Congo wagiye rwose ubabangamira akabasha kuba yagenda akora ikinyuranyo ariko nyuma yuko uyu majari wayigize nabi twabonyekana mu ngiroroje nawe aza akajya abikora ariko ubona ko rero umutoza w'amavubi ariwe yabyiye kamba na roho cyangwa se sefa mugira ngo nakora ikintu cy'ikijyanye na fitness agabanye ibiro rwose aribe ko yasubira ku murongo muri Rayon rero ngo ntibize kugutungura ku munsi w'ejo rwose muri 11 azaba arimo azaba ahari hakaba hari uwo sefa agomba kuba hari abakaba bagaruye rero n'umudefense bita Youssou Diagne uyu ni umunyasenegal nawe akaba yaramaze iminsi ari mu mvune kuko uzi ko Rayon iri gukina na Musanze ntabwo yakinnye iri gukina n'ikipetensere ntabwo bigeze bakina bitewe n'uko uyu mudefansere yari ari mu kibazo cy'imvune we na mugenzi baturukanye ahanga mu gihugu cya Senegal uyu Youssou Diagne ndetse na mugenzi we ubona ko mwanavuga ko hagati rwose Mediane ubona ko nta kibazo n'ikina kimwe sefu yagarutse majari wakaba hari uyu kanamugirije akaba hari bo bita muherekeva ahabaye runi ubona ko rwose iyi Rayon rwose iraba yuzuye nanone ntibagirwa ko iyi Rayo igiye gukina na Gorilla kapiteni wa Gorilla umwaka ushize ubu ngubu ari muri Rayo reka da ari muri Rayo uyu bita Kabange uyu Kabange rwose ari kapiteni rwose wa Gorilla ubona ko rero nabyo ashobora no kuba yabanzamo bitewe n'iyi Ange bahaye uyu mukino bakugira ko aya ni n'amakipe rwose akurikiranye navuga ku rutonde rwa championnat dore ko revite amanota 20 ku mwanya wa mbere ikagira n'ikirara cya APR ego ndetse Gorilla ikaba ku mwanya wa kabiri n'amanota 18 ifite imikino yayo yose iyo nta kirara ifite so ubona ko rero ni match ifite ikivuze kubona ikipe ya mbere n'iya kabiri zigiye gukina nubwo bakubwira ngo Rayo iri muri ibi bihe rwose iri mu bihe byabo byiza igira ngo ntacyo yakora kidasanzwe wenda nta kuruce mu ijambo uyire tutaragaruka kuri iyi mikino ngo tuyinjiremo cyane kuri Rayon Sports ndetse na Gorilla ubona ko Rayon Sports nyine ifite amanota 20 ifite ibitego 10 izigamye umva ko iri hejuru cyane mu mikino 8 irakurikirwa na AS do Kigali n'amanota 17 AS Kigali yafashe umwanya wa kabiri uvuga ngo Gorilla yahise imanuka iza ku mwanya wa gatatu imaze gukina imikino 9 Gorilla ifite 18 16 reka ni 18 Gorilla eh 18 sinzi ngo wende iyo yo kalendari uko ureba ngo ni yaryari iyi tebo iyi ifite 18 Gorilla iyi tebo uvuga ngo iramutse itsinze imatche yagiye imbere yari inota rimwe usibyo ko rayo ifite cyafite ikirara cy'APR so urumva ko rero iyi match ifite ikivuze mu byukuri nubwo yaturebye ku mazina dusanga rwose ari amazina atandukanye usanga Rayo ari ikipe y'ubukombe ikipe rwose itwara ibikombe tugasanga Gorilla ni ikipe iharanira kuba yaza amakipe meza ya mbere ubona ko aricyo navuga gitandukanije amakipe ariko twanareba wenda ku bakinnyi iyi Rayo ifite umukinnyi nk'uyu mwataka bita rwose Fonganye muri match rwose enye abasha kuba yakina afite ibitego bitatu byiwe uyu bita uyu navuga muherekeve afite assist zigera muri 7
urumva uyu rwose ari hejuru cyane twaramubonye no mu mavubi yagendaga yitwara neza cyane Kevin kabisa ukazana uyu mwana bitabaga yego ni umwana rwose umeze neza cyane ubona ko nta kibazo n'iki na kimwe usibyo bita Charles Barry kuba ari we bavuze ko ashobora kuba afite akabazo k'imvune ariko ubona ko mu byukuri Rayo imeze neza kuko akubwira ko izava kuri Gorilla ihura navuga na Muhazi ive kuri Muhazi ishobora kuzahura na AS Kigali mu gihe bazaba bategereje ikirari cya APR igihe bazaba bagishyira kuba ku murongo urumva ko rero Rayon Sport yakikomeje kugenda navuga ikora gahunda zayo neza cyane kuko nebaze mu mikino 8 ikaba itaratsindwa n'umwe yakoze win zigera kuri 6 inganya inshuro 2 ubona ko rwose navuga ikipe mu byukuri Robert Nyamaze gusobanukirwa ikipe ubona ko rwose ntabwo agishakishura ubona ko ari ya Rayo ikina umupira mu byukuri ukabona ni ibintu bifatika ni ibintu bisomeka kandi wanareba ukabona niyo kipe muri championa itaratsindwa mu byukuri kuko izi za APR zatewe mpaga izi za AS Kigali zaratsinzwe iyi Kiyovu yari imaze imikino 6 idatsinda ejo niho nabonye itsinda Etincelles ibitego 2 kuri 1 n'igitego cya kabiri bakibonye mu minota 5 y'inyongera ubona ko mu byukuri mu makipe aya makipe 16 ari muri championa y'u Rwanda Rayo niyo twavuga ko iri kuri tebo nziza iri hejuru cyane igese kabisa ariko ikindi tutagomba kureka kubwira abafana ba Rayon Sports bashobora kwirara bakavuga bati Gorilla na agakipe gatoya na agakipe kacu ni barumuna bacu bikaza kuba nko muri sezo zashize aho twabonye ikipe ya Gorilla ibuza amanota ndetse ikabuza Rayon Sports igikombe ikipe na amakipe yose afite abayobozi ndetse usanga afite amamoko inyanza hari iyi Nyanza kuko uyu mudaheranwa nibyo twavugaga haji Nyanza kandi yabaye no muri Rayon haji rwose ni umure baramuzi umuhungu bita Shafi rwose afite akazi ahangaha muri ikipe ya se nawe ni umure barakubwiye ati we ni umure wa ndani nta nubwo nabica ku ruhande niyo bari gukina barakubwiye ati rwose gutsinda Rayon nibyo ariko ati njye mbona rwose Rayon ari yanjye ubona ko rero benshi bajya bavuga ati rwose ibingibi yego match ifite ikivuze bitewe nuko buri mupira ugira ibyaho ariko ubona mu byukuri ugiye ku rupapuro navuga ko Rayon ifite nka 70% byo kuba yatsinda uyu mukino Gorilla wenda tukayiha 30% bitewe nuko tubona iyi anje y'umukino kwimeze cyangwa se uko tureba kuri tebo ukuntu bahagaze twareba no kubakinnyi amazina muri rusange tukona ko Rayon ifite abakinnyi baremereye cyane kuko urabona nka Muhire Kevin umukinnyi ukomeye w'umukongo cyane afata uyu Yusu Diagne ni umudefenseri mwiza cyane Furunganye ntashobora kukubura Furunganye rwose we kudatsinda niyo nkuru ukabona rwose abakinnyi hari nko bita Elenga Kanga Junior umukinnyi rwose ubugenda cya ku mpande arazwi cyane ugafata nkuriya navugura umukinnyi wundi bakuye muri Kongo Kinshasa muri Vita Club no bita rwose ariwe Elenga Kanga Junior hakaba n'uyu nguyu harakandi gakinnyi kagufi ya di harakandi gakinnyi kagufi Furunganye ni kuri attack hari undi mukinnyi rero bacisha ku ruhande mugufi ya Ivi urumva ubona ko mu byukuri bafite abakinnyi beza kandi bashobora kuba bagira icyo bakora ubwo hagati rero ntago tuvuze aba navuga ba Kevin babonetse ba ukabona ufite cyangwa se Sefu mufite hagati ukaba ufite Musa Haruna Majariwa akaba aranga haro bita uyu murundi wundi urimo hari umurundi bazanye di hari umurundi bazanye ubita Ndayishimiye ubona ko nawe bagenda nawe abikora neza cyane ubona ko Rayo squad yayiruzuye mu byukuri n'ubwaza n'ikipe ya kabiri ubona ko bashobora kuba bakora ikinyuranyo yes hanyuma eme update niki twakwitega kuri match y'ejo kuri Rayo Sports ndetse na Gorilla kiriho nuko haji bamaze kuba bashiraho prime cyo nababwira kuri Rayo ikintu navuga kuri Rayo nuko bitewe na komite nshya bafite komite nshya bafite nayo igomba kubaha motivasiyo yo kuba batsinda uriya mukino bafitanye na Gorilla ku munsi w'ejo rero njye icyo nakomozaho cyane ni kuri komite nshya igomba kuba motiva noneho nako gahimbaza muziki babashiriyeho kagatuma bakina nyine bumva bifite confidence ugereranyije na match zose zagiye zitambuka yes kabisa ni umukino twitezeho yuko rwose abasore ba Rayon Sports bari kumwe na Tadeo Muvunyi ndetse na Gacinya Chance Deni kabisa n'abagabo ubona ko bahinduye ikipe ya Rayon Sports ko hari impinduka zagiye ziba mu ikipe ya Rayon Sports hanyuma munyemerere tube tuyivuyeho kabisa tujye kuri mukino uri guhuza ikipe ya Musanze ndetse n'ikipe ya Gasoki Sira Maposa ikipe ya Musanze nyuma yuko itsinzwe na Rayon Sports ku kibuga cyayo
ndetse kandi kagenda yitabira indi mikino. Uyu mukino wa Gasogi bigeze ku bari gukina, bageze bari mu gice cya kabiri, ibitego byo ni igitego kimwe kuri kimwe. Ikipe ya Musanze niki twayivugaho ndetse hamwe n'ubuyobozi bwayo, ni ibiki muri Musanze dore yuko ubu Musanze iri mu myanya ya nyuma, uruhe nko mu myanya ya munane, iyi myanya iri kure cyane, hari ku mwanya munane, ushobora kuri ku mwanya 10 na kangahe. Musanze ni 14 iri mu myanya yakure cyane, urumva Musanze rwose. Iyi Musanze mu byukuri iri ku myanya yakure itandukanye na Musanze iyo mu ya sezo itaha, kuko Musanze ya sezo itaha yakubise Rayon Arena Retour, nuvuga ngo rwose yabaye yatsinda Arena Retour iyi kipe twita Rayon, ubona ko bitandukanye n'ubu ngubu, ubona ko amakipe rwose yagiye yivugurura, ubona ko kandi Musanze mu byukuri ubushongore n'ubukaka rifite muri sezo ishize, ubona ko atari bwo igarukanye, ubona ko yagiye inganya match nyinshi, itakaza izindi nyinshi mu byukuri. Kandi twe tuzi ko izi match nka aya makipe nka za Musanze FC tugashyiramo za Etincelles, twe tuzi ko ari amakipe azaza gutanga challenge muri shampiyona y'u Rwanda, ariko warebuka asanga mu byukuri ntabwo biri kugenda bibagendekera neza cyane mu byukuri nk'uko bitegwe. So tukavuga ko aya makipe ni nk'amakipe twavuga yuko ari mu gakangara kamwe, kuko urebye nk'amakipe ya mbere tujya tuvuga hano muri shampiyona y'u Rwanda usanga dushyiramo Polisi, Reyo, AS Kigali, APR, ugasanga nizo ziri kuza mu gakangara ka mbere, ugasanga izo za Kiyovu, izo za Etincelles, izo za Gasogi, ugasanga izo za Mukura, yewe n'iyi ngiyi Musanze, ugasanga ziri kuza mu cyiciro cya kabiri. Noneho icyiciro cya gatatu tugasanga harimo ya makipe abarwana no kutamanuka, ubwo turavuga izi z'Amagaju, tuvuge za Vizio, tuvuge za Marine, tugasanga nubese ni amakipe adafite icyo aharanira, kuko nk'ubu ngubu ugiye kwicara ntabwo ukabaza uwo bita Trump, ntabwo yakubwira ngo ikipe iri kurwanira igikombe. Kuba tuvugishije ukuri rero usanga amakipe usanga ari challenge ku gikombe mu by'ukuri, dusanze tuzi ko ari Rayon APR, Rayon APR nizo zigenda zisimburana ku gikombe, usanga ariko arizo zamaze gutumbagira kure cyane, aho usanga izindi ziza yabashije kuba yabigerageza ni AS Kigali, yabashije kuba yabigerageza ni Kiyovu na Musanze, ariko muri sezo ishize yigeze kuza mu myanya y'imbere, imyanya ine ya mbere sabira burya big four kabisa, Musanze yigeze kuyitabira big four ni ya Premier League, rero sabira ngo big four ya Rwanda Premier League wabyanga imaziki ubu mbese ubwo aho kugira ngo ubu wa kane wantu washoboruka bu wanyuma oya nanone ushobora kutabuta wanyuma kumenya ka makipe yose nose warumva tubwiye yuko big four yo mu Rwanda nta kibisobanuye, nonese rekanze nkubaze ari wabaye waje muri iyo big four akazana ku mwanya wa 10 bahabwa iki, ahubwo tumenye ngo oya ndi gukubaza bahembwa iki ari wabaye wa kane akaza muri big four, n'abaye wa munani cyangwa ko wa 10 hari ibihembo zibabaha mu Rwanda, ariko mu Rwanda waje muri big four hari ibintu bahabwa, akaba afite qualification kumujyana muri Champions League, urumva nuri sombira ngo waje muri big four y'u Rwanda icyahabwa ni amafaranga, nta mafaranga ubwo se champion Rwanda se nta mafaranga bahemba amakipe angahe champion, asa ahubwo utwara champion ahabwa miliyoni zingahe, utwara champion ni miliyoni zingahe zarenga nk'enye 25 ikipe ya kabiri gafata nta kintu zihabwa, nta ishampiyona nta kibahabwa, ubwo usibye ikipe ya kabiri yitabira PC Cup, nuvuga ngo aya makipe icyo babafasha ni ukubahereza amafaranga yo kwitegura competition, yego hanyuma y'ibyo nta kindi babahereza mu by'ukuri, tujye twemeranya ko shampiyona y'u Rwanda nta mafaranga yirimo, nta mafaranga yirimo mu by'ukuri, ubona ko ariyo mpamvu rero n'amafaranga bashoramo sinzi ahubwo ngagarukire kumva ngo nka APR ngo yashoye miliyari iri gutegura ngo shampiyona ziri yagira ngo ishaka kujya mu matsinda igakubitwa itarenze umutaru, kaza ngo nk'aya mafaranga azagarukira hehe, yikomozeho nayo tunyaruke tuve muri shampiyona y'abanyarwanda, garuka ku ikipe y'ingabo z'igihugu, ni ikipe ya APR FC nyine nk'uko wari ubikomojeho, nayo ifitanye umukino mu kanya ku isaha y'isaa 12 zuzuye kuri Pele Stadium, ifitanye umukino n'ikipe ya hariya mu burasirazuba, ikipe ya Muhazi. APR nyuma y'imyitwarire kuri Gorilla mu mikino yashize, imyitwarire ku makipe atandukanye, ese uyu munsi niki iri buze gukora, nize mpinduka kuri APR? Bo mbere y'uko rwose iterwa maga yahuye na Gorilla, umenye ko yaje no kongera kuba yatakaza andi manota abiri bahura na Rutsiro, ubona ko na Rutsiro ngo yabahushije mu buryo bukomeye cyane, kuko agiye kubitana za poto, ubona ko Rutsiro rwose bagiye bakubita agatoki kandi ati muraducitse, nshatse kuvuga iyi navuga iyi APR
urebye uburyo uburyo karandire yabita imeze bazava kuri muhazi bahura na AS Kigali yego ya AS Kigali mu mateka bakugira bategereza ikirarane cya Rayon Sports bakugira ko oya na mbere yaho kuri 10 kuri tariki ziri ngo bashobora guhura na police mbere ko bahura na Rayon urumva bakakubwira ngo mura amanota 9 bagomba gukora baramutse bakoze ikosa bagatakaza mu match ebyiri igikombe baba bakivuyeho mu gihe reyo yaba yatsinze match zayo zose igikombe mu byukuri baba bakivuyeho hakiri kare kugira ngo uzaze ukuremo reyo amanota arenga 9 iri mu mavuta yo gutsinda yamaze kwancira imikino irenga 9 iri gutsinda byaba bigoranye bakakubwira ngo ikosa rya mbere no kudatakaza kuri muhazi ikosa rya kabiri niratakaze kuri AS Kigali mugenare ariko ni mugenare yo yamaze gutsinda yo bita vision ndetse n'uyu mukino uyu wagorira yego yamaze gukora amanota ya 6 ikaba yanahuye n'iki ikaba yanahuye na AS Kigali kuri rya reyo ishobora AS Kigali cyane ese ngo rero apera mutse muri amanota 9 igakora ikosa ryo kuba batakaza mu match ebyiri atandatu ikayabura cyangwa se ikabona yego ariko ni mugereyo yo yamaze gukora amanota yayo yego yose furu ati gikombe rw'Saperi bameze nkaho gitakaje hakiri kare ubona ko ibigiye kwinjira muri sezo muri phase retour imeze nkaho yakwigiki ikizere ku gikombe kandi wanareba imikino ya Saperi mu byukuri ntagari ya Saperi gukomveka mu byukuri kuko ubona ko umukino ujya kurangira ushaka umuntu urashota mwiza mu gasanga nta kigenda ni mugiye na vision bayitsinze mu byukuri ari mu buryo butumvikanaho ubona ko ya Saperi mu byukuri ama penalty atari kuvuka kuvugwa ubona ko ubona ko iya Saperi rero nayo ikeneye kuba yavugururwa kandi ubwo tubabwire ko ariko ifite abayobozi bashya kuko bari basanzweho bavuyeho ubona ko rero abayobozi bashya bakibonewe kugira ngo bagire icyo bakora kugira ngo n'abakunzi ba Saperi ubone ko hari ikintu abayobozi bari kugenda bahindura muri rusange urumva rero saa 12 umukino waba utangiye ubwo turaza kureba mu buryo iyi weekend iraza kuba irangira aya makipe mu by'ukuri turi uburyo yitwaye muri rusange kabisa ikipe ya Saperi nyine byayo birimo ibihekane nyine ntiwamenya uburyo igomba kuba yitwara dore yuko nabo rwose bagaragaje urwego ntago tuzi gucika intege kwa Saperi aho kwaturutse mu gihe bavaga muri Sekafa tureba tuti bitwaye neza cyane ariko kugeza kuri uyu ngubu muri shampiyona nyine kandi mu mikino yakoze mu mikino imaze kuba yakora ikipe ya Saperi FC yose yayikoze kudukipe dutoya nariho yagendaga ibura amanota amwe twavuga nk'amanota kuri match ya mbere yakinye na Etincelles i Rubavu bikarangira inganyije ndetse kandi ntitwabura gukomoza ku mikino yindi yagendaga Saperi FC ikina kabisa igenda ititwara neza cyane tuvuga yuko kugeza kuri saa ikipe ya Saperi iri ku mwanya wa 9 kabisa umwanya utabereye ikipe y'ingabo z'igihugu kabisa ubwo rero ibyo guhanga amaso tukamenya uburyo ikipe ya Saperi ku isaha y'isaa 12 iza kuba yitwara tukabitegereza kabisa tugategereza ifirimbi ya nyuma ndetse iri kumwe n'ubuyobozi ibushya bw'ikipe kabisa ya Saperi yes rero eme update uti bimeze bite tuduse n'abakomoza ku kiciro cya gatatu ikiciro cya gatatu imikino imwe n'imwe yagendaga iba ikipe ya Mwisimbi yagendaga icakirana n'ikipe y'ikipe ya Musanze iyufu eme ni umukino wari utubereyeho ndetse uri kumwe na Sira Maposa ni umukino mwabonye gute muri rusange ni umukino birangiye ikipe ya Mwisimbi ibonye amanota 3 imbumbe itsinze ikipe ya Musanze iyufu ni umukino mwabonye gute muri rusange uyu mukino wahuzaga ikipe ya Mwisimbi Football Club ndetse n'ikipe ya Musanze Youth Football Club ni umukino watangiye uri kubona ntamaraso ashushe arimo ariko ku munota wa gatatu gusa n'amasegonda nka 40 gutyo twese tubona igitego cya mbere rero ubwo bahise batsinda ikipe ya Musanze Youth Football Club ugereranyije na match yari yabaye ubushize yahuzaga ikipe na n'ubundi ya Mwisimbi Football Club iri kumwe iri gukina n'ikipe ya Kisarovira ariko ayo manota Mwisimbi yari yakuyeho bikaba ngo byarabaye impfabusa bitewe nuko iyo kipe ya Kisarovira yahise iva mu Kisarovira yavuye mu irushanwa niko guhita ndashaka kuduha amakuru njyewe numvaga yuko ubu ikipe ya Mwisimbi imaze kuba igira nk'amanota 7 ndavuga inota yakuye kuri Hope mu mukino wa mbere ndetse no kuri Kisaro amanota 3 n'amanota y'uyu munsi none Kisaro yavuye mu irushanwa gute byagenze gute bya Kisaro ikipe ya hariya
ibyumba igicumbi ikipe yahariye ibyumba mu karere ka gicumbi rero ubwo yazaga gukina n'ikipe ya Misimbi Football Club isanze iwayo ku kibuga cya Kinigi uko byaje kugenda nabwo kubera match ya mbere ngo byari byanganyije noneho kisaruvira ije igarutse ije gusura ikipe ya Misimbi Misimbi Football Club birangira yitsinze igitego kimwe kubusa nabwo icyo gitego cyabonetse byagoranye cyane narindi kumwe na mugenzi wanjye se namakosa rero ubwo hano yahita tubwira ukuntu kisaruvira yahise iva mwirushanwa yes kisaruvira rero twavuga ko cyayitwe mwirushanwa biragaragara ko ishora kuba ari ubushobozi buke ubukungu bwifashe nabi muri igihe rwose mu bukungu rwose ushobora gusanga bitifashe neza ubona kuri mudamu warusa nkaho ayihagarariye cyangwa se ari president wayo ubona ko rwose bitagenze neza nyuma yuko yaje kwikura mwirushanwa bigatuma rero aya makipe aza kuba abara kuba yakurwaho amanota ayaje guhura nayo yose yaba ari yabashe kwitsinda yaba ari yabashe mbese byasubiye burudubi ubona ko navuga kalendriye ya intara y'amajyaruguru yongeye gusa nkaho isubiye inyuma bityo ni ikipe yikuye mu irushanwa bitewe n'ubushobozi buke buso usibye ko twabonye yuko iyi kipe ya Muhisimbe FC umukino rwose yabashije kuba yagaragaza ikipe rwose ishobora kuzatanga challenge nubwo tudahita dukonfirma ngo izazamuka mu cyiciro cya kabiri kuko urabizi iziva mu ntara zijya muri playoffs zijya mu round ikurikiraho zikajya guhura n'izabaye za mbere mu ntara zindi zitandukanye ubona ko rero nta gihindutse wenda bikazagera igihe bongeramo abandi bakinnyi wenda kongeramo nk'umwataka cyangwa se umukinnyi wenda babonye bari kubura iyi kipe ishobora kuzatanga akazi tukedena nano tukaba tuzi yuko ari ikipe ikomeje kugenda navuga ihabwa ubushobozi navuga bukomeye cyane dore ko rwose umuherwe wayo navuga ngakomeje kugenda ameramo amafaranga areba ko uyu mupira watera imbere muri rusange yese kabisa ngayo nguko ibya kisaro kisaro ubwo nyine ariko ntago ndabisobanukirwa neza njyewe numvaga kubwo ayo manota bakinnye na Kisaro bagomba kuyahamana kuko nubundi bakinnye nayo ikiri mu irushanwa oya ntabwo ibyo bitekerezo ntabwo ari byo ahubwo amakipe yose yari yakinnye na Kisaro ayo manota abayitsinze ayo manota bayakuyeho wenda ku kindi kintu navuga kuri match yabaye uyu munsi yahuzagana nubundi Muhisimbi Football Club ndetse na Musanze Yufu uyu mukino wari ubibereye ijisho cyane abafana bari bitabiye aho haje kugaragara ibitego by'insinzi by'uwitwa Elisa cyangwa se bakunze kwita Fabregas yaje gutsinda ibitego bibiri ariko muri rusange ikipe ya Muhisimbi Football Club hose hamwe yatsinze ibitego bitatu ku busa kabisa Muhisimbi ngayo nguko rero uko byari bimeze mu cyiciro cya gatatu ahangaha mu Rwanda asira amaposa twihuse reka tunyarukire mu Bwongereza ikipe ya Chelsea ni De Bruyne kabisa yagendaga imanuka mu kibuga ntago nzi ngo bimeze bite ndashaka ngo bitunyuriremo muri ncamake kabisa kuri championnat ya Bongereza uti bimeze gute yes championnat ya Bongereza rero ikaba yaje kuba ikomeza rwose ubona yuko ibintu bikomeje kugenda navuga bifata indi sura ubona ko rwose amakipe navuga y'ibigugu akomeje kugenda yitwara neza nk'ikipe ya Chelsea rwose ubona ko yaje kuba ibikora Liverpool rwose ubona ko yaje kuba igenda nayo ibiringaniza ubona ko mu by'ukuri yaba ari Chelsea yaba ari Liverpool ubona ko navuga ibintu bikomeje kugenda biba byiza muri rusange match rero zamaze kuba ndabona iyo bita Fulham rwose Fulham yamaze gutsinda iyo bita Orvi rwose yamaze kuba itereka mu gitego kimwe ku busa iyo bita Everton cyangwa se Everton yamaze gutsinda iyo bita Brentford banganyije baracyari ndabona rwose bakiri gukina baracyanganya ubusa ku busa ubona Arsenal rwose itegerejwe Arsenal urimo se munota 23 na 23 rwose ndabona amaze kuba izungu z'incundura rwose ubona ko Arsenal nayo yagarutse Nottingham Forest akaga kipe ntacyo bwijeje kuri Arsenal rwose ubona ko rwose iyo bita rwose Bournemouth nayo yamaze kuba itamikwa igitego niyo bita Brentford ubona ko rwose ni Brighton ku munota wa 24 Palace kabisa Aston Villa rwose nayo ndabona yo bita Crystal Palace nayo imaze kwitambika Baul rwose mwe ku munota 44 wo bita City rero nayo iraza kuba Samoa n'igice irabaza kuba itana mu mitwe niyo bita Tottenham Hotspur ndetse niyo bita
Southampton na Liverpool ku munsi wejo saa 10 zuzuye iyo bita Leipzig nayo iraba izaba itana mu mitwe niyo bita Mani rwose amashitani atukura nayo azaba The Devils Mani imeze neza hamwe n'umutoza wayo Hello Ben amutoza ameze neza cyane yikugenda yitwara neza cyane hanyuma tugira ngo tunasoze mu reba utukubwire ngo kuri table classement général bihagaze gute muri championnat ya Bongereza kuri table rero bwo Man City Liverpool yacyayoboye Liverpool rwose ndabona Liverpool ku mwanya wa mbere n'amanota 28 kaba yaratsinze imikino igeramo Murenye igatakaza ikanganya umukino umwe tugeta tuza tukareba Man City ku mwanya wa kabiri n'amanota 23 ikaba yaratsinze imikino itatu igatakaza imikino ibiri Chelsea ku mwanya wa gatatu ifite amanota 22 yatsinze imikino ibiri inganya ibiri itakaza umwe Arsenal ku mwanya wa kane ubona ko yana yari yanatsinze ku mukino wari yari yakinye ifite amanota 22 nayo ubu ngubu umukino wacyarimo yari kinganya na Chelsea kuri tableau dufite akakanya ikaba yaratsinze umukino umwe ikanganya ibiri igatakaza ibiri yose ndabona rero yabita Brentford ku mwanya wa gatano yabita Fulham ni Brighton ku mwanya wa gatandatu Fulham ndabona Norwich ku mwanya wa karindwi ndabona ndabona bita era ni Nottingham Forest ku mwanya wa karindwi Aston Villa ndayibona Newcastle ndayibona ku mwanya wa munane yabita Aston Villa ku mwanya wa cyenda ku mwanya wa cumi haraze bita Brentford ku mwanya wa cumi n'umwe ndabona Tottenham mu by'uko yasubiye inyuma Tottenham rwose iri kure none yabita Man U aba Man U rwose ku mwanya wa cumi na kabiri shitana tukura sha bonye ku mwanya wa cumi na gatatu iyo bita Everton ndabure ku mwanya wa cumi na gatanu ku mwanya wa cumi na gatandatu ariyo bita Crystal Palace ku mwanya wa cumi na karindwi niyo bita Leicester City ku mwanya wa cumi n'umunani iyo bita Leipzig ndabona ku mwanya wa cumi n'icyenda Wolves rwose iriyo ngiyo rwose mu bisheke niyo navuga ko iri ku mwanya wa nyuma niyo bita Southampton rwose iri ku mwanya wa 20 n'amanota 4 rwose ubona ko iri inyuma cyane ubona ko shampiyona y'Abongereza rwose ikomeje kugenda iryohera benshi muri rusange yatsinze umukino umwe iyo iri ku mwanya wa 20 Southampton yatsinze umukino umwe indi yose irayitakaza imikino ine aha yes rero ubwo se sinavuga ni twashyiraho umutemere siri amapo dusoreze ahangaha rwose abakunzi bacu dukomeze kugenda tubashishikariza kuba badukurikirana mu biganiro tugenda tubahereza umunsi ku munsi hanyuma weekend isira amaposa utararekura mikorofone weekend ugiye kuba wenjoye ngira hereza abantu urande vunye weekend isi se weekend bo weekend rero ubwo nzaba ndahangaha tubisanzwe kuko nta gahunda nini mfite nyine urabona bitewe n'aka kazi tuba turimo urabona rwose weekend avuga niho tuba dufite akazi karemereye abandi baba babonye akanya ko kuruhuka twebwe ni umwanya tuba twipanze akazi turi kugakora nyine tucace twiruka reka ngushimire rero cyane yes ngushimire nawe Islam Aposa nanjye M update nabashimiye kuba twabanye neza n'ibi bwanyu yes ari Islam Aposa M update ndetse nanjye hajye n'Imana Elisa Jane Buzo twari tubanye muri iki kiganiro cy'urubuga rw'imikino reka nizere ko rero mwese mukomeje kugenda mumererwa neza cyane mwibuke gukora subscribe kuri channel yacu ya Kinigi Radio and TV ndetse kandi utange like wandike igitekerezo cyawe muri comment wibuke gukanda ku kazogera cyangwa se kumamenyesha kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu umunsi ku wundi ndabakunda cyane rero reka mbifurize kugubwa neza cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana cyane